Mumeze mute inshuti za Lorenzo Mfo ndizera ko mumeze neza cyane kabisa ndizera ko mukomeje kugubwa neza cyane ese equipe yawe irimo kwitwara gute kuse gikombe cya championnat ihagaze gute muri rusange muri inkuru ngiye kugaruka ku bintu bigera kuri bitatu ikintu cy'ambere ndaza kwibandaho ni equipe ya Lyon Sport nyuma yo gutsinda equipe ya Rwamagara City ikipe kizere cyazamutse ku buryo buteye ubwoba amafaranga yatangiye gukusanywa operation ni bikombe bibiri gikombe cya championnat baratekereza ko gishoboka cyane cyane ko nyine amanota ari hagati y'abari imbere yamaze kugabanuka ku manota ku inota rimwe kuri equipe ya APR FC ndetse aracyara amanota ne kuri equipe ya Kiyovu Sport ariko burya Rayon Sport tinya APR FC ariko ntigitinya Kiyovu Sport habe na rimwe baratekereza ko nayo izasitara bakayirukankaho cyane ko ifite equipe ya Mukura Victory Sport muri weekend itaha icyo ni cyambere ikindi cyakabiri kuri equipe ya Rayon Sport ne equipe ishaka mu byukuri gukora ibishoboka byose ku buryo iyi saison ijya kurangira yamaze kubona umutoza mushya mu gihe equipe itatwara igikombe cya championnat bizahita rwose bihinduka equipe ya Rayon Sport irashaka gusinyisha umutoza ukomeye n'umutoza equipe ya Mukura Victory Sport uyu mukambwe w'umunyaturiziya akaba yitwa rero Lofty ibi nabyo ndaza kugenda mbigarukaho neza cyane indi nkuru ndaza kwibandaho rero n'equipe ya Police FC ya Mashami Vincent n'equipe ya APR Football Club ya Beni Musa ese ubundi byagenze gute kugira ngo uwitwa Rutanga Eric aze kurwana mu kibuga nubwo mutabonye ama video cyane ariko twe twaribonye burya Rutanga Eric yakubise umuntu ikofe habuze gatongo mena umutwe nuko abantu bitambitse Rutanga Eric yagiye gukubita ikofe umusifuzi baramufata byagenze gute kuki yarwanye kuki yashatse guconcomera umutoza wa APR FC byagenze gute Rutanga yaje kuvumbura ko abasifuzi bagambaniye equipe ya Police FC ngo itsindwe cyangwa se inganye yabyumviye babivuga rekana rero kuri operation ya Rutanga Eric kuki Rutanga Eric yashatse kurwana ubundi byagenze gute uyu mukinnyi w'ikipe ya Police FC akaba rwose ari umukinnyi wanyuze muri equipe ya Rayon Sport ndetse kandi rwose akaba ari umukinnyi mwiza akaba ari kapiteni mwiza cyane muri equipe ya Police Football Club uko byagenze rero uko byagenze equipe ya APR FC bamaze kwitsinda ibitego bibiri kuri kimwe Rutanga Eric yagiye kumva yumva umusifuzi wa kabiri cyangwa se umusifu assistant referee wa mbere umwe nyine uba uri ku ruhande rwa bande touche cyangwa se nyine umwe uba uca kuri ya kuruware nyine yegeranye n'umusifuzi wa kane hamwe abatoza bicara na staff n'ibindi byose yamwumvishe rero ngo akominikana n'umusifuzi wo hagati mu kibuga ngo arimo aramutonga yavuga ati ariko ubundi wowe ufite ikihe kibazo arimo arakominikana n'uwo bita Abdul Karim uwo bita Abdul musifuzi wo hagati mu kibuga ngo barimo kuvugana basa n'abatongana bati kuki utareka ngo tubalance umukino kubalance umukino ni muri conteste yo kuvuga ngo koko equipe ya Police FC imaze kubona igitego cyo kuyobora umukino bakora ibishoboka byose na equipe ya APR FC ikibone bakora ibishoboka byose equipe ya APR FC bayibyazemo nayo kubona rwose igitego nubwo kugera imbere za mu rya Police FC byari byagoye abasore b'umutoza Beni Musa abasifuzi ngo bashakaga kwikilibra umukino niko yavuze umusifuzi wo ku ruhande abwira umusifuzi hagati mu kibuga rwose bakominikana Rutanga Eric byaramuriye kuko yari yumvishe neza ko uyu mugabo abasifuzi bashaka kwiba equipe ya Police FC mu byukuri ibi ngibi rero byaje kuba bibi cyane igihe equipe ya Police FC yatsindaga igitego kitavuzweho rumwe byavuzwe ko harimo aka orge
ariko ntihagire umusifuzi numwe ukabona ya musifuzi ku ruhande abasifuzi bose ntabaza mu gitambaro haba umusifuzi hagati mu kibuga Abdul yigeze asifura ikosa ntigeze asifura orje bemeje igitego mukanya gato umusifuzi wa kane Ngabonziza Jean Paul yahamagaye umusifuzi hagati mu kibuga Abdul aramubwira ati ntabwo ibintu bimeze neza aramubwira ati ntabwo ari igitego habaye moruje aramukonvenka asa numuhatiriza amwemeza ko ndavuga umusifuzi wa kane Jean Paul yemeza umusifuzi hagati mu kibuga Abdul ko habayemo oruje nta musifuzi ku ruhande wayibonye naki cyose donc Abdul abayibonye bavuze ko yagiye kuri bande touche agiye kuri umusifuzi wa kane asa n'ugiye gukonsulta VAR or mu Rwanda nta VAR irimo y'abasifuzi bemeje ikintu nta muntu ufite uburenganzira bwo kugihindura abe na kimwe cyane nyine ibireba igitego ekipe bashora kutabona oruje abasifuzi byebaho bakayi babaye ibigitego ariko ibyo bakoze namahano ibingi rero rutanga Eric akibireba ubwonko bwahise buyaga ubwonko bwa rutanga bwarayaze yumva risa kirirego ahitafata ko koko icyo barimo gukora ari ukuringaniza cyangwa se ari ukwekiribura umukino nkuko yarigeze kubyumvira babivuga rutanga Eric yagiye kuri bande touche murayibona kuri thumbnail yagiye kuri bande touche ajya gukonfronta umusifuzi wa kane Ngabonziza Jean Paul abatoza ba PFC bashaka kumufata kumugarura abitwa barakinze imana bajya kumufata abantu benshi barahurura rutanga Eric Afororo Kofe arayibahusha mu gukuri yashaka gusekura Kofe maso ku mazuru y'umusifuzi wa kane witwa Ngabonziza Jean Paul ibingi bire rutanga Eric yabikoranye uburakari bwinshi n'abakinnyi bagenzi b'integeza abone impamvu abikoze n'umutoza Mashami Vincent nubwaje kwinubira imisifu iravuga ko ari amahano yabaye Rwanda nta handi igeze ayibona ntigeze mu byukuri amenya icyabaye kuri rutanga kugira ngo agire iyo violence adasanganwe rutanga Eric yari amaze kumva ko ekipe ya police FC irimo kwigambanira ngo ite gukomeza kuyobora umukino bashaka uburyo APR FC babone igitego peut-être kugira ngo balance umukino bese APR FC banganye ba priori niyo zitashobokaga cyane cyangwa se nyine ekipe ya APR FC ibone n'ibitego itsinde ariko rutanga Eric yarahitanye umuntu kuri bande touche niyo mpamvu mwamubonye rwose mu tuvideo mwamubonye ku mafoto ari violent ku buryo buteye ubwoba yariye karungu yari yamaze kumva iyo message hagati y'abasifuzi bombi ya umusifuzi hagati mu kibuga Abdul ndetse kandi n'umusifuzi wa kane Ngabonziza Jean Paul ari nawe wakoze amabara ari wakoze amahano ari wakoze mu byukuri amahano azahora avuga umupira w'amaguru w'u Rwanda akaba rero aruko ku ruhande rwa rutanga Eric akaba ruko operation imeze ikindi rero nabwiye ko ndimo zagaruka none equipe ya Lyon Sport nyuma yaho itsinze umukino wakinwe iminsi ibiri hagati y'equipe ya Lyon Sport n'equipe ya Rwamagana City equipe ya Lyon Sport kagira amahirwe umukino kaza gusubikwa bigatuma ikina iminota irenga iminota ikaba hafi 70 izi neza rezilita ku ikipe ya APR FC yari bari imbere yatakaje umukino izi neza ko Kiyovu Sport yatsinze ikaba kandi izi neza ko APR FC izakira n'ikipe ya Kigali kuri june ikurikiraho ikaba izi neza ko ekipe ya Kiyovu Sport izahura n'ikipe ya Mukura kuri june ikurikiyeho Kiyovu Rayon Sport kizere cyarazamutse confidence zirazamuka ibitego rero mu byukuri biza kujyamo rwose ibitego biza kuba byinjira Rayon Sport birangira itsinze ibitego bibiri kuri kimwe itsinda ekipe ya Rwamagana City amakuru ari mu Rayon Sport biravuga ko mbyukuri aba haba mu bumwe bw'abareyo bamwe bigeze kuyobora Rayon Sport ba Stade Munyakazi ba Paul Muvunyi ngira ngo mwaramubonye kuri Stade Regional Nyamirambo ku mukino wa Police FC n'ikipe ya APR Football Club akaba rero yatangiye kugaruka ku kibuga kabisa abitwa bagacinya Chance Denis n'ibindi rwose bikura nkota by'abakire muri equipe ya Rayon Sport hari imbere batangiye kwegeranya amafaranga kugira ngo babone imishahara y'abakinnyi kuko abakinnyi babereyemo ibirane by'amezi abiri yose barashaka guhemba abakinnyi kugira ngo Rayon Sport yitware neza mu mikino iri imbere barebe ko babona igikombe cya championnat bitihise babone umwanya wa kabiri umwanya wa kabiri ushobora kuba mu by'ukuri wafasha kuba bakarifia mu gihe ekipe yatwara igikombe cya championnat atwara n'igikombe cy'amahoro umwanya wa kabiri uzaba ari mwiza cyane baramutse batabonye nyine umwanya wa mbere barashaka gusoza nibura imbere y'ikipe ya APR FC batangiye kwegeranya amafaranga kugira ngo bahemba abakinnyi
prime ziboneke ba motive equipe ya Rayon Sport barebe ko mbyukuri bashobora gukora operation ikomeye cyane muri zimera za saison bakaba babirindura equipe ya APRFC ndetse binashobotse bakabirindura equipe ya Kiyovu Sport equipe rero mu byukuri ya Rayon Sport nayo mu byukuri ikaba irimo gutekereza ko hari ingingo bishobora kutagenda neza n'atwa igikombe cya championnat ariko ikipe bamaze kwidentifya umutoza ushobora gusimbura hari ingingo Francis Christian kuko wabona ko byukuri bamwitanwe ni Butler cyangwa se nyina wa mutoza ushobora gufata rwose byakabaye bibareza leta nziza akaba byukuri atakaza igikombe ku minsi ya nyuma cyangwa se nyine akaba yabura ikintu atwara bakaba ari byukuri ari ibintu bikomeye cyane muri equipe ya Rayon Sport no gutekereza uburyo ki bamanura uyu mugabo witwa Lofty umutoza equipe ya Mukura Victory Sport akaba yitwa Afamia Lofty akaba ari umugabo munya Tunisia akaba rwose ari umutoza abenshi bemeza ko ari umutoza w'umutacticien ukomeye cyane kobera aho yavanye equipe ya Mukura ndetse ahigejeje ne equipe ya Mukura atangiye saison out of despair ne equipe atangiye saison ubona ko nta kintu ishobora kuzagira muri saison ndetse abenshi bavuga ko ari equipe ishobora no kumanuka mu kiciro cy'akabiri akaba ari umbyukuri ari operation ikomeye yakoze akagumisha equipe ya Mukura Victory Sport mu kiciro cy'ambere ndetse iruma kipe akomeye ndetse kaza no gusiriprena amakipe akomeye umbyukuri bakagenda bayitakazaho amanota akaba ari umbyukuri ari ibintu bikomeye cyane kuri mutoza bavuga ko ari umutacticien muhanga cyane uyu mutoza Afamia Lofty akaba rero ashobora gutungurana aho umutoza w'ikipe ya Rayon Sport muri saison itaha umwaka ukurikiraho w'imikino akazaba rero ari nawo umwaka wa nyuma wa president wa Yezu Jean Fidèle mu biro by'ikipe ya Rayon Sport akaba ari umbyukuri ashaka kugira ngo niba nta kibaye muri saison ngo atware igikombe nibura kimwe akaba ashaka nibura kugira ngo Rayon Sport igarure mu marushanwa nyafrika cyane ko rwose imaze imyaka itari mike idakombaho cyangwa se nyine idashimaho ku marushanwa nyine nyafrika reka turebe rero nibi bintu bizashoboka ese Lofty utekereza ko ari umutoza mwiza kuri equipe ya Rayon Sport ese umutoza w'ikipe ya Mukura uramuvuga hwiki ese niki yamubonye muri iyi saison ku buhanga bwe ese koko Lofty Afamia n'umutoza ukwiriye gutoza equipe ya Rayon Sport ese koko ibyo hari ingingo Francis Christian yatoje muri iyi saison urabona ko bitamwemerera gukomeza ku mutoza wa Rayon Sport nawe meranya n'abayobozi ba Rayon Sport avuga ko mu byukuri bashobora guhindura umutoza sezo itaha mbwira hasi muri comment section kandi nanone mbi excuse kabisa ewa ijwi ryanjye ntabwo rimeze neza ririmo akantu ko gusarara kabisa ariko ntibabuze gukora subscribe kuri channel ya Lorenzo M4 ijwi ntabwo rimeze neza ariko ndabasezeranya ko rwose naza gushaka utuntu tudutanga wizi utuntu bita umwenya kabisa n'indi munyinshi kugira ngo ijwi ryanjye ryongere rimere neza ijwi ryanjye mukunda mwongere muryumve rituragurika kabisa ijwi rya Lorenzo Christian Musangamfura reka bashimire kandi bifurize ibihe byiza bye bye.